Kumbwira ngo ufite ngo inshuti y'umukobwa ngiye tugera hirya nkwereke. Sha mwana mwumvise ngiye mfite umwana urumva. Umwana? Tambira ko ufite umwana urenze wanjye. Urabivuga turabizi. Ngiye nzamukwereke mana. Rwose uzamunyira. Gusa nyine uko muri iyi minsi kubera ibintu bya mu bihe bya corona kugira ngo musurane imana bari danje. Bari danje. Yes man, kugira ngo ubone yaje rero ntihatari man. Sha rero turi no muri quartier yaho mu mushuti wanjye kabisa nagiye akantu Serisi ndabizi uraheka wowe byatari wazana mutwara. None se mwana wamuhamagaye basi urumva tugera imbere ndahita mutora umva mubwire sibyo wehe muhamagare byibura unamumpresent nko munyereke ase ubwo iyo ufite inshuti nanjye nkaba ndi inshuti ntiyagutwizerana se turizerana ko nawe ngize ukuri kutazamutereka. Njyewe mfite umukunzi sibyo njye ndakubwiye ngo kuko njye ubona kakazuba ka mu gitondo nako umugoroba karenga umwana ni kwase sibyo umva njye ntabwo namucinya kandi siko wampamagaye mana cyangwa nkanamuhobera cyangwa nkamusuza nyuka mumpresent aho noneho kuva ari ukumuhobera gusa nuko gusa oya noneho byumva nawe ntabwo nakabya mane muhamagara ubwo kuri phone ase tumubona umuhamagare ntari bizi nanjye muri nyine shaka umva corona yivamo nzahita nkwereka uwanjye uri smart ibazo ngo busanze itariho we uretse takumva ngagerageza amahirwe abashiri meze te cyananjye meze neza nta kibazo nawe umeze neza nyine nawe ndanga ku ruhande nyine ahangaha muri quartier imbere y'iwanyu waza ukansuhuza n'umushuti wanjye twari turi kumwe twari turi kumwe yari ari kumbwira ngo arashaka kubona umushiri wanjye ngo akamusuhuza aramubwira ngo mfite umushiri ariko ntabwo ajya abyemera ngwino kabisa ndashaka kumwemeza. Sawa uwo yarumye baba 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 yishe umuntu imbwa baramuhamba imbwa. Yewe ariko se umva nakubwiye ngo nukuhobera sinzi nusubwo n'ibindi ase njyewe ndeba ariko sinkoreho ntacyo basi umuntu rwose rero n'uyu nguyu uyu niwe shiri wanjye. Sha ongera ukore hano mutagira rwose umva ufite umukobwa mwiza rwose ndamugushimiye. Yewe sita nose bakwita nde? Kelly umva ufite umukobwa mwiza noneho izina ufite ryonyine urumva ukusa ni nako ryitwa. Yes mu busanzwe njyewe nitwa Eric Sonji ndo umuhanzi mu busanzwe ndaririmba nyine indirimbo z'urukundo mbese n'izisi muri rusange. Umva sheri yeah it's okay nanabaririmbira ku bukwe bwanyu bitegura ko turi hafi rwose jeye kuko rwose nkuko wabimbwiye ufite umwana mwiza rwose urasa na nyina Bikira Mariya cyambara agatimba utagiye gutera imitoma utagiye gutera imitoma ntarenze rwose. Naho ubundi uyu mugore wanjye ni uriya ariko rero tumva mbuze umugore wanjye akagutera ikibazo ni shiri wanjye duteganya kuzarushinga mu minsi iri imbere. Si ibanga rwose sibyo ufite umukobwa mwiza rwose buriya uko namubonye sibyo afite umugore mwiza ariko utazibeshya rero ukamutereta ndabizi Stone G no gutereta kwawe ndabizi urabizi rwose uriya mugore we namubonye sibyo wenda dukurikiye turabose wenda bajya nko mu bizami sibyo uriya mugore bashobora kuza ku mwanya wa kabiri wenda akaza akurikiye nk'uwanjye ariko ntabwo mvuze ko ari mubi wenda uriya mwana ni mwiza tunkurikije uko namubonye nuko rero uriya mukobwa niyo wampa nimero yiwe ntacyo nimero yiwe ni have nimero ndamutse mvuze ngo nguhaye nimero yiwe ni nko kumufata nkamukwihera wumvise ntabwo nabikora ntabirenze nawe rwose ntabwo nabikora wapi kabisa imyaka tumaranye ntarakurya n'indi Mariya yo yose urumva ko umukobwa ntabwo reka ibyo boye turabizi ntabwo ngiye mbirangwa ubundi uzananye iguhereze ko ntuzapime ngo ugire ikintu ukora ntaye rwose nawe urabyumva. Okay Jay. None ubwo reka ngire mu rugo. Gerayo. Ribi buriya tuzaba tuvugana tu. Sawa. Ndabona amasaha ageze kure. Sawa. Sangiye ngo uransohoke rwose. Ntaribi. Sha umva. Jay burambaye passe icyo atazi no kuri mwana namukunze nkimubona. Iminsi maze mutekinika rwose byarafashe kabisa. Kangerageze muhamagare numve. Kamuhamagare kabisa. Sibira camora. Kanumve nanjye. Ndumviciyemo pe. Allo? Be wiriwe gute se? Meze neza cyane. Chere no kwenda gukumbuye bikomeye cyane. Chere ngufite ka surprise. Sha umva se? Waje kunsura mu rugo se mwana nkakubwira ka surprise ngufitiye. Umva sha ndahari cyane rwose. Okay, mu minota ingahe? Erega sha yaciyeho ni segonda rimwe ntakubona cyangwa ntakumva mba ngukumbuye birenze. Okay, kare rwose ngaho ngwino. Shire ngaho bizo. Mwah. Thank you. Umva iki cyo ndagitsinze. Mbega wisha ariko byazanyica tu muri uyu mwana n'imyaka tumanye turi inshuti. Oya uriya mwana ni mwiza nanjye ntabwo ndi kumuhereza. Umva kujya mutunguza utu gift tumeze neza maze umwana agwemo. Story nanjye ndishyiraho rwose. Kanebe nanjye kaza rwose. Irungurira ahangaha. Ubundi abaza Stone G ko ariyo nkamwinjirira mu musura. Sunda sanga irihora. Sheri, wow, ese waje karibu Sheri. Sheri nawe urahanyarutse cyane. Reka nari ngukumbuye. Sheri umva, nari ngukumbuye bitavugwa. Sheri umeze neza my friend. Nanga ari cyane. Sheri bivuga ko umuntu kuba mwiza kurushaho. Sinzi ibyo uri kurya muri iyi minsi. Ndi kurya iki? Wenda ubwo wasanga n'undi muntu urimo arakomeza neza. Arahari? Oya wibimbwira. Ingese. Ndatari wowe. Sheri, umva, njye ndagukunda buriya, sibyo? Sheri, ngufitiye ka surprise. Uyu munsi. Birarenze. Shaka ukabona. Nanjye ngufite amatsiko so akambye so telefone. Shaka ukabona. Okay, nimba ugashaka ngo bantu mbikirize hano. Wa. Sheri wayibonye? Sheri, kumaze utabyishimiye? So ubivuga ko mfite undi mukunzi turi hafi no kurushinga. Ase Jay aragukunda bya nyabyo? Ehe, cyane maze yagiye no kunyerekana n'iwabo. Reka nkubwize ukuri. Wowe icyo utazi kuri Jay afite undi mukunzi. Kubeshya. Ahubwo nyemera njye nyikwambike, sibyo? Banza nyereke uwo muntu wundi bakunda. Afite? Afite. Ngisubika ndakubeshya buriya. Oh, nuko telefone yanjye ishundi bayiforomasi. Nifite amafoto yiwe bari gusomana ariko njye ngiye kwishaka muri iyi minsi nzayikwereka. Umva njye nzakwereka. Sheri, kabase reka nkwambike iyi mpeta, sibyo? Oya ariko ntabwo nayamba. Umva se, njye ndakubwiza ukuri. Urukumva wawe kuva mu rukundo ujya mu rundi. Oya byose reka nicyo kikubwira umukobwa mwiza. Nakundaga Jay. Umva se, njye ejo bundi mu gihe ngitegereje bino bimenyetso mara kwibona nibwo uzabyemera, sibyo? Oya Sheri asubwo wabyemera. Njye urabyanze? Sheri n'amafaranga nayiguze? Aya ntabwo wabyanga ndabizi nawe kunkinisha. Oya ariko ni umva nkubwire, sibyo? Niyo Jay yakwanga njye ndagukunda. Sibyo se? Ahubwo none ntureba. Urabona rwose iyi mpeta nakwambitse nakubereye. Sheri ngaho basi nkikibizo. Sheri, ibi ni ibiki? Yambeshya ngo yaraje kureba n'indagu. Sonji nawe ko yari inshuti yanjye nizeraga. Jay niho yarakomye rwose yaraje kukureba ahubwo nuko utari uraza. Nako Jay rwose nuko utari uraza ubu niwe yarategereje hano. Ese urabizi njye ntabwo naguca inyuma. Warangiza ngo dukore ubukwe ahubwo ari ibi ngibi wirirwamo. Nuko naje kureba kirambeshye ngo ureba hano hafi ngo kingutunyara. Ahubwo we niba ufite sinabikubwiye. Stonji nubwo uri inshuti yanjye uri imbwa kabisa. Jay rwose ikakubwiza ngo mutware sha. Nukuri kirambeshye nari ngushije. Nukuri ari kuri.